kuko ibirunga bisumba indi misozi ni ko Energy Radio ari rudasumbwa mu gusakaza amakuru abayumva bati Energy ni radio y'icyitegererezo kurikira amakuru kuri Energy Radio buri munsi kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu saa moya za mu gitondo na saa 12 z'umugoroba Naramutse neza ndabasuje mbifuriza komeza kugira igitondo cyiza mwese mwese mu kurikirana Energy Radio Samuel no munota umwe n'umwanya w'amakuru amakuru yo kuri uyu wa gatatu tariki ya 7 ukwezi no kwa 8 umwaka 2024 akaba ari amakuru mugiye kugizwa nanjye Abdul Kudus Nizeyimana aya makuru hari buze kwibanda kuri yakurikira Mbere makuru turimo kubwira ko ubuyobozi bw'akarere ka Burera bwiyemeje gushyira imbaraga mu miyoborere ishyira umuturage ku isonga kugira ngo habashe kugera ku iterambere rirambye turibuze kumva uko bimeze muri amakuru kuburyo barambuye nimugiye kandi turibuze kubabwira ko hari bamwe mu baturage basanga uburenganzira bw'umugore mu iterambere ry'igihugu butaragera ku kigero kimwe n'ubw'umugabo cyane cyane mu nzego z'ikoranabuhanga ndetse n'ahandi ese ibyo byifashe bite nabyo uribuze kubyumva muri amakuru turibuze kunyorokera mu yakomeje kuvugwa hanze y'u Rwanda mu gihugu cya Nigeria igikomeje kuvugwa cyane n'imyigaragambyo y'urubyiruko muri iki gihugu ese uyu munsi muri iki gihugu baramutse bate ku munsi w'ejo n'ibihe bikorwa byabaye turibuze kubigarukaho muri amakuru nimbye kandi ndibuze kubwira ko umucura bagenge w'igitero cya Hamasi yagabye kuri Israel mu kwezi kw'ukwakira kumwe 2023 ubu yagizwe umuyobozi mukuru w'uwo mutwe wa Hamasi turibuze ko byumva amakuru ku buryo burambuye aya nandi ntabwiye mu buryo bw'inshamake yose yose mukanya ndaza nyarambura ikaze Namakuru muri buze kugira muri ari mutanga ibitekerezo byanyu munyuze ku mbango nyambaga zitandukanye za Energy Radio yaba kuri Facebook, Instagram ndetse na X aho se uri buze kunyuza ibitekerezo byawe uko bingera ari byinshi nange niko mbisangiza abaduteza amatwi aya makuru reka tuyahere kuri inkuru ivuga ko abasenateri bo muri Yordania bari mu Rwanda rero bari mu ruzinduko rugamije kunoza umubano w'ibihugu byombi cyane cyane mu bukerarugendo ubucuruzi n'ishoramari ku munsi w'ejo kwa kabiri bakaba baragiranye ibiganiro na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Ambasaderi Olivier Nduhungirehe nyuma yo gusura Sena y'u Rwanda itsinda ry'abasenateri bo muri Yordania rero bakaba bagize komite y'ubukerarugendo babanje kwakirwa mu biro bya Perezida wa Sena y'u Rwanda Honorable Kalinda François Xavier nyuma yaho rero basuye komisiyo y'iterambere ry'ubukungu n'imari muri Sena mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda Senateri Abdul Hakim Al-Hindi ukuriye itsinda ry'abasenateri b'Abanyayordania akaba hanakuriye komite ishinzwe ubukerarugendo muri Sena y'igihugu cye akaba yaravuze ko ngo bagenzurwa no gushyira mu bikorwa amasezerano yarutse gushyirwaho umukono n'ibihugu byombi Perezida wa Sena y'u Rwanda Honorable Kalinda François Xavier akaba yabwiye itangazamakuru ko ibiganiro bagiranye n'abasenateri bo muri Yordania byagenze neza kandi bitanga icyizere ku mikoranire ibyaba inyungu ku mpande zombi abasenateri rero bombi bo muri Yordania bakaba banagiranye ibiganiro byihariye na Minisitiri w'u Rwanda ushinzwe ububanyi n'amahanga Ambasaderi Olivier Nduhungirehe n'ibiganiro rero bigamije kunoza umubano w'ibihugu byombi ndetse bikaba binateganyijwe ko babonana n'abahagarariye inzego z'abikorera mu Rwanda abasenateri bo muri Yordania nanone baje mu Rwanda mu ruzinduko rw'akazi ku butumire bwa Perezida wa Sena y'u Rwanda Honorable Kalinda François Xavier duhindura ingingo ubuyobozi bw'akarere ka Burera bukaba bwariyemeje gushyiraho imbaraga mu miyoborere ishyira umuturage ku isonga kugira ngo abashe kugera ku iterambere rirambye ibi ni ibikubiye mu nkuru twateguriwe na mugenzi wacu Valence Agomimana reka twumve uko bimeze
gushira umuturage kwisonga bisaba yuko tugomba kumanuka nyine ku mudugudu tugacukumbura cyane cyane duhereye ku ni kenshi usanga abaturage bagaragaza ko batanyurwa nuko inzego zibanze zibakemurira ibibazo ugasanga bizeye ko president wa Repubulika ari we wenyine uzabikemura umuyobozi w'akarere ka Burera madame Mukamana Soline yagaragaje ko uko inzego zibanze zigenda zubakwa ngo bitange icyizere mu gukemura ibibazo by'abaturage no kubaha serivisi nziza uko bikwiye binyuze muri gahunda ya duhari kubganyu murakoze cyane iby'umwihariko nk'akarere ka Burera nubundi dufite umurongo tugendera umurongo cyangwa se cyerekezo iyo gucashuke bacya cyarashyizeho ariko by'umwihariko twashyize imbaraga cyane cyane mu gushyira umuturage ku isonga nkuko yakomeje kubidusabanya kwa Perezida wa Repubulika akaba na chairman w'umuryango wa RPF Inkotanyi gushyira umuturage ku isonga bisaba yuko tugomba kumanuka nyine ku mudugudu tugacukumbura cyane cyane duhereye ku rugo tuzita cyane cyane ku rugo kureba iterambere ry'umuryango duhereye ku rugo umuryango n'abagize umuryango kureba ko ibisaba kugira ngo umuryango ube utekanye ushoboye ufite ubuzima bwiza ko babifite nicyo gituma twabishyizeho mu karere kacu ka Burera gahunda ya duhari kubganyu ubu niyo turimo kwimplementinga niyo turimo kugira dushyira mu bikorwa kugira ngo koko twerekane ko duhari yaba ari njyewe mpari kubera ko abanyamuryango bantuye mpari kubwaho badahari ntago nabandi cya person byaje kugaragara yuko buri munyamuryango buri munabereye hundi kuko niyo ugiye gucana umuriro ugasanga ikibiriti habuzemo umwambi umwe ujya ku muturanyi wagagutiza wa mwambi ni ukuvuga ngo na wa wundi wagiye gushaka umwambi ku muturanyi we ahari kubera mugenzi we anavuga ko hari gushyirwa imbaraga mu kwegera abaturage mu rwego rwo kubaha serivisi nziza ndarimo gushyira imbaraga cyane muri iyo gahunda ya duhari kubganyu kugira ngo koko tumanuke tugere mu muryango tugaragaze yuko abaturage batibeshye kuba baratugiriye icyizere bakadutora kugira ngo kuko tubereke ko duhari ku bwabo ukwezi kurashyira bakaduhemba uwari we wese abyumve twese tubyumve kimwe kuko iyi gahunda ya duhari ku bwanyu uko tubyifuza niramuka ishyizwe mu bikorwa kandi ndabyizeye umuturage koko nk'uko nyakuba Perezida wa Repubulika abidusaba umuturage azaba ku isonga yanasezeranije abaturage ko buri muyobozi wese udashyira umuturage ku isonga ngo azajya bibazwa aba tutazajyanamo accountability zaza ndagira ngo rwose mbibabwire abaturage b'akarere ka Burera baranyumva ibyahozeho mbere bitagenze neza mbisaba imbabazi ariko noneho uyu mwaka twatangiranye imbaduko kandi koko tuzahagurukira rimwe tuzafatanya kandi ngira ngo n'abaturage koko duhari ku bwabo ariko nanone tudahagurutse ngo dufatanye ntago byashoboka ndagira ngo basabe nanone kugira ngo nabo bitabire gahunda za leta tubabwire bumve turabajyana heza icyerekezo turimo 2050 dukijyanemo twese nawe n'umusigaye inyuma Perezida wa Repubulika Paul Kagame avuga ko Rwanda rwahisemo gushyira umuturage ku isonga kugira ngo rubashe kugera ku byerekezo rugenda rwiha ku buryo nta munyarwanda ugomba gusigara inyuma ubushobozi bwariyongereye ubumenyi bwariyongereye ndetse n'umubare w'abanyarwanda wariyongereye ubu tumaze kugera miliyoni 14 izo miliyoni ni abantu ni twebwe dufite icyo twize mu mateka yacu ni twebwe twahisemo kwiyubaka tukongera tukubaka igihugu cyacu igihugu cyasenywe na politiki mbi n'abayobozi babi mwebwe rero hagati yanyu umaze kwiyubakamo ubushobozi umaze kwiyubakamo abayobozi bazima ku nzego zitandukanye tugomba rero gukora ibishoboka kugira ngo u Rwanda rukomeze rutere imbere ikindi ni ubumwe bw'abanyarwanda ku buryo mu majyambere nta n'umwe usigara inyuma intego u Rwanda rufite ni ukuba igihugu gifite ubukungu buteye imbere ku rugero ruringaniye aho muri 2035 umusaruro mbumbe w'imbere mu gihugu bari umuturage uzaba urenze miliyoni 4 naho muri 2050 azaba arenga miliyoni 12 Perezida Kagame avuga ko ibi byose kubigeraho bisaba ubuyobozi bushyira umuturage ku isonga ari nabyo u Rwanda ruharanira kugira umuco Valence Agumimana NG Radio mu karere ka Burera
turamushimiye mugenzi wacu Valence Agumimana yena makuru ukomeje kurikira kuri Nigeria Radio amakuru dukomeje kuri nkuru ivuga ko umuntu wa mbere mu bitaro bya kaminuza bya Butare CHUB yabazwe ikibyimba cyo mu bwonko bidasabye ko bamutera ikinya cyarusange no kuvuga icyo umubiri wose ahubwo bikorwa atewe igice kimwe abagwa areba iki gikorwa rero kikaba cyarabaye ku munsi wo kuwa mbere hari tariki ya 5 kana 2024 bikorerwa ku mwana w'umukobwa w'imyaka 11 warugize bene icyo kibyimba ku nshuro ya kabiri na cyane ko bwa mbere nabwo yari yabazwe ibirero bikaba byarakozwe ku bufatanye n'abahanga bo kubaga ubwonko bo muri Cuba binyuze mu bufatanye n'u Rwanda rwagiranye n'icyo gihugu cyo muri Amerika y'Amajyepfo bafatanyije n'abagenzi babo b'abanyarwanda umuyobozi w'ibitaro bya kaminuza bya Butare CHUB Dr. Ngarambe Christian akaba yarabwiye itangazamakuru ko ayo makuru rwose ariyo agaragaza ko impamvu uwo mwana w'umukobwa atasinzijwe umubiri wose bifite icyo bisobanuye kubera ko ngo byari ubwa kabiri uwo mwana abazwe ikibyimba cyo mu mutwe byashoboraga ko bakora ku gice cy'ubwonko kizima kuruta huko abaganga bakora mu nkovu yaho uwo mwana yari yabazwe bwa mbere ubusanzwe mu buvuzi habamo amoko atatu y'ibinya arimo igikuramo ububabare igisinziriza ubwonko ndetse n'igikura imbaraga mu kinya kugira ngo umuntu atabaga inyama zirimo zikwega abaganga rero bahora barwana n'izo nyaba kuri inshuro rero uwo mwana rero bakaba baramuteye ikinya mu rwego rwo kumurinda ububabare ariko kidasinziriza ubwonko ariko agasigara abona ibyumvikana ko yabazwe arimo kureba reka duhindure ingingo ena babwiye ko hari bamwe mu baturage basanga uburenganzira bw'umugore mu iterambere ry'igihugu utaragera ku kigero kimwe n'ubw'umugabo cyane cyane mu nzego z'ikoranabuhanga ndetse n'ahandi ingingo reka twakire umugenzi wacu Nkindi Patrick akomeze atubwira byinshi kuri ubu burenganzira Nkindi Patrick tuguha ikaze hari bamwe basanga uburenganzira bw'umugore mu iterambere ry'igihugu butaragera ku kigero kimwe n'ubw'umugabo cyane cyane mu nzego z'ikoranabuhanga ndetse no mu mirimo imwe n'imwe igifatwa nk'aho ari iy'abagabo gusa Engineer Pascal Peace agaragaza ko nk'iyo witegereje urwego rw'ingufu mu Rwanda hakigaragaramo umubare muto w'igitsina gore ngo hanini bigaterwa n'ibintu bitandukanye aho yagaragaje bimwe muri byo hari ukugira ubumenyi n'ubushobozi mu byo kuri muri energy sector abadamu barimo baracyari bakeye nk'umudamu umukobwa hari imyumvire nyarwanda ya gakondo yo mu bihe byashize ituma umudamu atigirira icyizere mu kwinjira mu by'abagabo bakora niko nabyo Engineer Pascal Peace akomeza ashima ko hari uburyo biri kugenda bihabwa umurongo nubwo bitaragera ku rwego rwiza bityo agasaba ko harebwa uburyo byihutishwa ariko hakaba hariho inzira nziza birimo gucamo nubwo bitaragera ijana ku ijana yo kubashyiriraho amahugurwa ahoraho no kubakangurira kugana ibigo bishobora kubafasha kugira ngo babone ayo mafaranga izo mbogamizi rero zirimo kugenda zigabanuka gahoro gahoro ariko ubu ngubu kubera ko hari gahunda nziza abadamu barimo kubyiyumvamo iyo myumvire barimo kugenda igenda igabanuka natwe Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagaragaje ko abagore bagize uruhare runini mu kongera kubaka u Rwanda nyuma y'ibibazo byatewe n'amateka mabi rwanyuzemo ibi Perezida Kagame akaba yarabigarutseho tariki ya 8 Werurwe 2024 ubwo yagezaga ijambo ku bitabiriye umunsi mpuzamahanga ngaruka mwaka wahariwe umugore urumva rero ko ari inshingano ikomeye cyane nabajya bibaza cyangwa bashakisha ngo ariko umugore kumuha uburenganzira bituruka hehe ahatumvikana ni hehe ubwo kitumvikana ni iki ko ahubwo impamvu nicyo dukwiriye kuba tuvana mu nzira kugira ngo ibintu bigende neza mu kutitambika imbere y'umugore ngo umubuze amahoro cyangwa umubuze
ngo umubuze ubundi ibimugenewe ari byo burenganzira nk'ubwa buri muntu wese. Umugore afite uburenganzira, afite aho bushingira ku bikorwa, ku myumvire, kubaka umuryango, ntabwo rero yanahezwa no mu kubaka igihugu. Nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, kimwe mu bikorwa by'ingenzi Leta y'u Rwanda yashyizemo imbaraga ni uguteza imbere uburinganire hagati y'abagabo n'abagore. Mu 1995, u Rwanda rwashyize umukono ku masezerano agamije guteza imbere uburenganzira bw'abagore yasinyiwe i Beijing mu Bushinwa. Uretse mu miyoborere, uburinganire bunagira izindi ngaruka nziza ku mibereho y'abaturage muri rusange. By'umwihariko, guteza imbere ihame ry'uburinganire mu nganda byatumye umusaruro wiyongera ku rwego rushimishije, binatuma ubuziranenge bw'ibyo bakora bijya ku rwego rushimishije. Ni inkuru ya Nyindi Patrick mu ijwi rya Pierre Bihibindi. Turamushimiye cyane Nyindi Patrick waduteguriye iyi nkuru, tukaba tumaze kwiyumva mu ijwi rya mugenzi wacu Pierre Bihibindi. Aya makuru reka tuyakomereze kuri muri ivuga ko ku munsi w'ejo kwa kabiri, Perezida wa Central Africa Faustin Archange Touadera yakiriye mu biro bye umugaba w'ingabo z'u Rwanda zirwanira ku butaka Major General Vincent Nyakarundi ari kumwe n'uhagarariye u Rwanda muri icyo gihugu Kayumba Olivier. Ni nyuma yaho ku munsi wo kwa mbere w'icyumweru habaye umuhango wo kwinjira mu ngabo za Central Africa, aho binjije abasirikare basaga 1,604 batujwe n'ingabo z'u Rwanda RDF. Nimuje kandi umugabo mukuru w'ingabo za Central Africa General Zephrin Mamadou yagaragaje ko yanyuzwe n'imikoranire myiza ikomeje kuranga ingabo z'u Rwanda n'iz'igihugu cye nk'uko byifujwe n'abaperezida bombi barimo Perezida Paul Kagame na mugenzi we Faustin Archange Touadera. Ibi akabera bigarutse nanone ku munsi w'ejo kwa kabiri iho bwo yari kumwe n'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda zirwanira ku butaka General Major Vincent Nyakarundi, aho bari basuye ingabo z'u Rwanda ziri mu butumwa muri Central Africa biturutse ku masezerano y'ibihugu byombi bijyagiranye. Noneho twikurikije amakuru akomeje kuvugwa hanze y'u Rwanda. Amakuru akomeje kuvugwa hanze y'u Rwanda ari katere mu gihugu cya Nigeria, aho urubyiruko rukomeje kwigaragambya muri icyo gihugu. Urukiko rero rwo muri leta ya Kano muri icyo gihugu cya Nigeria rukaba rwarategetse ko abantu 632 bafungwa bazira kuba baragije ibikorwa remezo bya leta mu myigaragambyo ikomeje kubera muri icyo gihugu ku munsi w'ejo kwa kabiri ndetse no kwa mbere. Imyigaragambyo yarakomeje muri icyo gihugu, aho rwose urubyiruko rukomeje kwamagana ubuyobozi buriho muri icyo gihugu cya Nigeria busaba ko bugakemura bimwe mu bibazo birimo ubukene bwugarije bamwe mu rubyiruko muri icyo gihugu. Ibibaye rero mu gihe ku munsi nanone wo ku wa mbere muri leta ya Kaduna, urubyiruko rwibye igifaru mu kigo cya gisirikare bakigenderaho barimo kwigaragambya. Uru rubyiruko rw'ibyo gifaru rero bakigiyeho bazenguruka bimwe mu bice bya Kaduna, bose buri icyo gifaru bagaragaza ko mu by'ukuri badashyigikiye ubutegetsi bw'icyo gihugu. Guhera tariki ya mbere Kanama muri Nigeria nibwo hatangiye imyigaragambyo yo kwamagana ubuyobozi bubi butuma ubuzima bukomeza guhenda muri icyo gihugu cya Nigeria. Naho Burusiya bukomeje kohereza ibitwaro biremereye muri Iran, ibihingo biri gukorwa mu rwego rwo kwitegura intambara na Israeli, nk'uko ubutasi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwemeje ko Iran ngo irimo kwitegura gutangiza iyo ntambara. Kuri ubu rero amakuru aremeza ko Burusiya bwohereje intwaro zirinda ikirere ndetse na radari z'ubushobozi bukomeye, nk'uko bigaragara ku rubuga rwa X rwa Brexit. Umwuka w'intambara ukomeje gututumba hagati ya Iran ndetse na Israeli nyuma yuko Israeli yiciye muri Iran umuyobozi mukuru wa Hamas Ismail Haniyeh, bituma Iran irahirira kuzihorera kuri urwo rupfu rw'umuyobozi wa Hamas rwabaye mu minsi ishize.
uyu yitwa Yahya Sinwar, uyu nguyu akaba afatwa nk'umucurabwenge w'ibitero Hamas yagabye kuri Israel ku tariki ya 7 kwa 2023 kuri uburero. Amakuru abyutse kuri muri iki gitondo nuko yagizwe umuyobozi mukuru w'uyu mutwe mu bya politiki, akaba asimbuye Ismail Haniya werutse kwicwa akicirwa mu gihugu cya Iran. Sinwar ari ku isonga ku rutonde rw'abarwanyi ba Hamas Israel ishaka kwica, kuko ngo yahigiye ko ingomba kumaraho uwo mutwe ndetse n'abayobozi bawo. Nyuma y'igiterero wagabye ku tariki ya 7 kwa 2023 kikica abantu 1,200, abandi 250 bagafatwa bugwate. Mu tangazo rero ryasohowe na Hamas ku munsi w'ejo kuwa kabiri, yavuze ko ngo yashyizeho Sinwar kugira ngo asimbure Ismail Haniya wari usanzwe ari umuyobozi mukuru wayo wiciwe muri Iran mu kimwe gishize mu gitero bikekwa ko cyagabwe n'igihugu cya Israel. Israel kandi iherutse kwemeza urupfu rw'umuyobozi w'igisirikare cya Hamas yitwa Mohammed Deif, bivugwa ko ngo yahitanywe n'igitero cy'indege cyo gihugu rero cyagabye muri Gaza, ubwo Hamas itaremeza iby'urwo rupfu rwa Mohammed Deif. Bitandukanye rero nuko byari bimeze kuri Haniya urumaze imyaka aba mu buhungiro muri Qatar. Sinwar we n'umuyobozi mushya we yagumye muri Gaza ndetse ari nawe muyobozi w'uwo mutwe kuri ubwo butaka kuva mu mwaka 2017. Gusa ntiyakunze kugaragara mu ruhame kuva muri uwo mwaka. Nyuma rero y'igitero cyo ku tariki ya 7 kwakira, Sinwar yagumye mu buhungiro mu gihe cyose Israel yagabye ibitero muri Gaza, aho bivugwa ko ngo bimaze guhitana abanyepalestine bagera ku 40,000. Aya makuru reka tuyakomereze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nyuma yuko Kamala Harris atangaje ko aziyamamariza kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika, uwitwa Lucio Carrillo yagiye ku rubuga rwitwa Jetra yohereza ubutumwa butandukanye inshuro zisaga 4,359. Ubwo butumwa bwateraga ubwoba bamwe mu bayobozi b'icyo gihugu, harimo n'uyu Kamala Harris watangaje ko yiteguye kuziyamamariza kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu matora ateganyijwe mu bihe biri imbere. Lucio Carrillo rero ku munsi w'ejo hari kwa kabiri nibwo yagejejwe mu nkiko nyuma yo gushyira ubutumwa busaga 4,359 ku rubuga rwa Jetra, avuga ko ngo azica Kamala Harris amunobuyemo amaso ndetse yanateye ubwoba abandi bayobozi bakomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika barimo Joe Biden ufite ubutegetsi kuri ubu, umuyobozi mukuru wa FBI nawe akaba ari bamwe mu bagaragajwe muri ubwo butumwa 4,359 ko nawe azicwa n'uyu Lucio Carrillo. Mu gihe rero ku munsi w'ejo yagezwaga mu nkiko, akaba yaririnze kugira icyo avuga kuri ibyo birego arimo gukurikiranwaho. Turagana ku musozo w'amakuru twari twabateguriye, ariko kandi mbere y'uko aya makuru nyishyira kadomo, reka nyuze amaso mu bitekerezo byanyu bitandukanye mwatwereje munyuze ku mbangu nyambaga zitandukanye za Energy Radio. Uwitwa Nibikora Daniel ati ni Nibikora Daniel ndi Igatovu Digitovu ati dugose twabaye ikaze dukunda makuru mudahwema kutugezaho, wakoze cyane kuturaho ko turi kumwe muri aya makuru. Numugiye kandi uwitwa Kabuga Fidel wagize ati waramutse neza Abdul Kudusi ati ndakumvira hano Ibutaru Nyamicucu ati rwose turi kumwe mu makuru ya Energy Radio, wakoze cyane kutwerako turi kumwe. Undi nabagize ati nuko rwose nta gushidikanya dushimiye cyane ubuyobozi bw'akarere ka Burera kuba buri gushyiraho imbaraga mu
imiyoborere ishyira umuturage ku isonga ati bizatuma umuturage abasha kugera ku iterambere rirambye. Uyu waduhaye ubutumwa ni Sami w'Ikibango. Undi nawe yagize ati mwaramutse neza, ati ni wa mama ya Olivier Mr Drone, ati ndimo kubumvira hano Iburera mu mwiko aho bitsa ku Kigina, ati rwose turi kumwe makuru, ati nukuri dukomeje kubashimira ku makuru meza muba mwaduteguriye, ati nukuri ni Jerry Radio muri abambere mukanikurikira, ati hano mu mwiko ku Kigina dukunda makuru mudahwema kutugezaho. Utwo niyo gisubizo Isaac yagize ati rwose nkatwe abanyaburira twishimiye umuyobozi wacu, ati ibikorwa atwizeza, ati turi kumwe nawe, ati rwose ni Jerry Radio turabakunda cyane. Mu bundi butumwa bagatugezeho harimo ubwo witwa Kizimana Basil utugeretse ko turi kumwe muri aya makuru, dushimire cyane nanone witwa Mpano Patino Patrick nawe watugeretse ko turi kumwe gatanu kuri gatanu, witwa Maniriho Jean Pierre yagize ati mwaramutse neza, ni Maniriho Jean Pierre ndabumvira kuri Busogo imbere ya paruwasi ya Busogo, ati no kuri rwose ni byiza kuba ubuyobozi bwa Burera bugiye gushyiraho imbaraga mu miyoborere bushyira umuturage ku isonga mu iterambere. Witwa Fresh Kid w'umusiru wagize ati waramutse neza Abdul Kudusi, ati nk'ibisanzwe ni w'umusiru wa Fresh Kid umusore utagira amahane, ati ndabumvira Burera mu murenge wa Rwerere ku Ngambi, rwose dukunda bakore ni Jerry Radio mutugezaho wakoze cyane. Witwa Jean Damascene Twahirwa nawe yatwetse ko turi kumwe muri aya makuru, ndetse n'abandi batandukanye mwese mwese mwaduhaye ibitekerezo byanyu ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye za Jerry Radio ndabashimiye. Turagana ku musozo w'aya makuru mu izina ry'abanyamakuru bagenzi banjye bamfashije mu gutara ndetse no gutegura aya makuru, ndabashimiye mwese mwadukurikiye. Andi makuru muri buze kuyakurikira ku isaha y'isasaba mu buryo bw'inshamake, mu gihe ku buryo burambuye muri buze kuyakurikira ku isaha y'isa 12 z'umugoroba. Ndabifuriza kugira umunsi mwiza, abagiye ku kazi ndabifuriza kugira akazi keza. Gahunda za Nigeria Radio zirakomejemo amahoro. Uko ibirunga bisumba indi misozi ni ku Energy Radio ari rudasumbwa mu gusakaza amakuru. Abayumva bati Energy ni radio y'icyitegererezo. Ayo yari amakuru mu Kinyarwanda kuri Energy Radio.